Yemwe, komeza uzi. Ese muraho? Muraho. Ukomeye? Niwe wasuhuzaga? Nyine. Nakomera, ni iki? Ni iki? Narinje hano gufitiye ubutumwa. Witwa nde? Aha ndakubwira ikingenza. Ariko umenya ndihoho, reka mpogoze abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba. Dore nawe mu maso ndagapfura, ndasa na bwiza bw'amashira budashirora n'irongorwa. Bite wowe kuko manga ugahita winjira mu nzu z'abantu bataguhaye karibu? Ahubwo wowe urinde uza mu nzu z'abantu badahari. Ese burya ni Monika? Moni? Ni Monika. Bite se kutugendera utatumenyesheje ma? Nkumenyeshe we nande ahubwo? Amatwi niyo arukoresha, uzajya uza nuvuga nceceke, amahoro niho azahinda. Ariko gira amazinda nk'umudozi w'inkweto. Uzi ko icyo dupfa ari byeri? Nzaza nsange ishyushye nasize ikonje, maze ninkubaza umuntu mu bufunge. Ayaya. None se ko ari cyo ushaka? Ibyo aho byakugeza urahazi, no mu nzozi ujye ubitinya. Uzi kubwira umuntu atunuye amaso akureba nk'igishushanyo, ukageza kuri gatanu atumbamye imbere yawe. Ariko icupa n'umutima byawe sinzi ikiri mu kindi. Ntawe udakora amakosa, ariko Imana yaramye umugore ndayigaye. Uzayirushe rero. Imwe mu bwenge imuha amagambo, yaba barakarira byakomera akemera urwaje. Icara. Nicara bwose, ariko ndarengana. Icara witonde, niba urengana turabimenya. Rwose mubyeyi, mugerageze kunyumva. Witwa nde? Shinjitwa uko nitwaga. Witwaga nde? Nitwaga Bigeragezo. Usigaye witwa nde? Biragaragaza. Hari urwego rw'ubutegetsi wigeze waka uburenganzira bwo guhindura izina ryawe? Nta na rumwe. Ukomoka mu kihe gihugu? Ibihugu byinshi narabigenje. Ndakubaza aho wavukiye. Navutse mama ari mu rugendo. Uri muzima cyangwa wasaze? Ntacyo ndwaye. Mbwira ubwenegihugu bwawe. Nduye iyi si. Ariko umenya ndihoho, reka mpogoze abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba. Dore nawe mu maso ndagapfura, ndasa na bwiza bw'amashira budashirora n'irongorwa. Bite wowe kuko manga ugahita winjira mu nzu z'abantu bataguhaye karibu? Ahubwo wowe urinde uza mu nzu z'abantu badahari. Ese burya ni Monika? Moni? Ni Monika. Bite se kutugendera utatumenyesheje ma? Ukomoka mu kihe gihugu? Ibihugu byinshi narabigenje. Ndakubaza aho wavukiye. Navutse mama ari mu rugendo. Uri muzima cyangwa wasaze? Ntacyo ndwaye. Mbwira ubwenegihugu bwawe. Nduye iyi si, mvuka ibihugu byose. Iso ninde? Minshi. Nyoko ninde? Tabwo. Ubwoko bwawe? Ngerageza amoko yose. Amatwi niyo arukoresha, uzajya uza nuvuga nceceke, amahoro niho azahinda. Ariko gira amazinda nk'umudozi w'inkweto. Uzi ko icyo dupfa ari byeri? Nzaza nsange ishyushye nasize ikonje, maze ninkubaza umuntu mu bufunge. Ayaya. None se ko ari cyo ushaka? Ibyo aho byakugeza. Ariko icupa n'umutima byawe sinzi ikiri mu kindi. Ntawe udakora amakosa, ariko Imana yaramye umugore ndayigaye. Uzayirushe rero. Imwe mu bwenge imuha amagambo, yaba barakarira byakomera akemera urwaje. Ariko umenya ndihoho, reka mpogoze abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba. Dore nawe mu maso ndagapfura, ndasa na bwiza bw'amashira budashirora n'irongorwa. Dore amabere ni imitemeri, abasore bayareba bagashiguka n'ikimero, kandi nkirusha ba nyirabyano rwose. Mazi yatekeye isesuye uburanga kuva ku mutwe kugera ku birenge. Ndi uwa mbere, mpagaze bwuma.